Ishimwe, Mana ihabwa icubahiro. Wera wa Isiraheli, wera ukomeye, wera uhambaye, wera w'icubahiro, giti k'inganzamarumbo, sambitarumba, mutabazi utabara umuntu wese, mutabazi urengera umuntu wese, mutabazi uvuganira umuntu wese, mutabazi wica imigambi y'incakura, mutabazi ufata mpiri ibitavuga izina ryawe, mutabazi unyeganyeza imisozi imbere yawe, niho mpamagariye eretayasire izina rya Yesu, bwami bw'Imana, bwami bw'isumba byose, ubwami bw'ishobora byose, haleluya, ubwami buhindura, bwami bunyeganyeza, bwami bukuraho imigambi y'incakura. Twibuke umuntu wese waremye, twibuke umuntu wese washatse mu izina rya Yesu kugira ngo umurengere, abanyabyaha ubakure mu byaha, abasinzi bakure mu businzi, abasambanyi bakure mu busambanyi, abajura ubakureyo, ubiyegereze. Warabaremye, urabatera, ubashyiraho, wabashyiriyeho kugira ngo baguhimbaze, wabashyiriyeho kugira ngo bakubahe, wayasire drome, wabashyiriyeho kugira ngo bakuvuge, bakwamamaze, baguhamye. None Uwiteka, imbabazi zawe nizigere ku muntu wese uri hafi na kure, imbabazi zawe nizigere ku muntu wese urushya uremerewe, imbabazi zawe nizigere ku muntu wese ubuze uko abigenza, imbabazi zawe nizigere ku muntu wese biyobeye. Babarira, babarira, babarira Mwami, babarira, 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 babarira Yesu, babarira. Ayo maraso yawe yakoze ibikomeye, ayo maraso yawe yakoze iby'imbaraga, ayo maraso yawe niyo nishingikirijeho. Saba imbabazi ku muntu wese ukwegera akaguhamagara. Bohora abo Satani yabohesheje ingoyi, fundura abo Satani yafunze, Mwami na yesiteradrome. Haleluya, haleluya. Ijambo ryawe muri Zaburi ya 86 harambwiye ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakirebe bamware, kuko Uwiteka unabaye ukamara umubabaro. Imana ishimwe. Uwiteka we, ujye unyigisha inzira zawe, nanjye nzajya ngendera mu murava wawe. Niko umurongo wa 10 umbwiye. Imana ishimwe. Uwera wa Isiraheli, wera w'imbaraga, inzira yawe ndayikeneye, inzira yawe inshuti irayikeneye, uwo nzi n'uwo ntazi barayikeneye, kandi ni ukuri inzira yawe iraboneye, inzira yawe iratunganye, inzira yawe, haleluya, haleluya. Teranyiriza hamwe ibiri mu mitima yacu, wubahe izina ryawe, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe bubahwe, ineza yawe yubahwe. Kandi Uwiteka, hari abareba ikimenyetso cy'ibyiza bakamwara, bakamenya yuko uri Imana ihindura, bakamenya yuko uri Imana itunganya, bakamenya yuko uri Imana ikiza uwo yasize, bakamenya yuko izina ryawe ari iryera. Imana ishimwe. Ikimenyetso cy'ibyiza muri aya mezi, muri uku kwezi kwa 9, kwezi kwa 10, kwa 11, kwa 12, ikimenyetso cy'ibyiza muri iyi minsi 30 tayasire drome, ikimenyetso cy'ibyiza alalazite troberevo sanseriozoma ku muntu wese wakira isengesho, ikimenyetso cy'ibyiza ku babyeyi batarabona urubyaro, ikimenyetso cy'ibyiza ku barwaye imitwe idakira, ikimenyetso cy'ibyiza ku barwaye kanseri, ikimenyetso cy'ibyiza ku barwaye hypertension, abarwaye diyabete, ikimenyetso cy'ibyiza ku barwaye asima sheleta lezotra elestobinifo sansoma reraso. Sodrerema katika kina. Ikimenyetso cy'ibyiza kwaba akazi kuri kari kwanga, ikimenyetso cy'ibyiza kubahiza imihigo, Mwami, babashe kuyihigura, ikimenyetso cy'ibyiza ku mfubyi, abapfakazi, ikimenyetso cy'ibyiza ku bapfakare, retostere drose sevotesta, ikimenyetso cy'ibyiza mu nda zitarabona abana, ikimenyetso cy'ibyiza mu batwita zikavamo sherepidasto, ikimenyetso cy'ibyiza ku barwara indwara yo kuva, ku barwara hémorroïdes, ikimenyetso cy'ibyiza ayasitere drome shereperetra, ku barwaye imitwe, ikimenyetso cy'ibyiza ku barwara amaso, ikimenyetso cy'ibyiza ku barwara asima, ku barwara imbavu, ku bari minisitaye, ku bari muri bombone, ku bari muri ogisijene, ikimenyetso cy'ibyiza kuri wa wundi baroze bavuga ngo ntazakira, ikimenyetso cy'ibyiza kuri wa wundi abadayimoni bonka amaraso, lanseri grerefo trestere bonesta. Nanjye ibiganza byanjye mbiramburiye umuntu wese ufite ububabare bukomeye, urwaye agatuza, urwaye impyiko, urwaye amaguru, ikimenyetso cy'ibyiza kuri ba bandi barwaye nesitaye erekiride sansoma, uruhu rw'umubiri rubababaza, rubarya, neredrodesta, ikimenyetso cy'ibyiza kuri ba bandi bajya kwa muganga indwara zikabura, sheretre sansoma, umwereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abamwanga bose bakirebe bamware, reretota sansoma, ikimenyetso cy'ibyiza kwabo Satani amaze igihe yicira amakwe, ikimenyetso cy'ibyiza hayasitere drome gikura abantu mu byaha, kizinukishwa abantu ibyaha, ikimenyetso cy'ibyiza kigarura abantu mu ibyiringiro, hayasere drome, ikimenyetso cy'ibyiza gikora umuntu atitaye ku byo bamuhanuriye, ahubwo ikimenyetso cy'ibyiza giturutse mu bwami bw'Imana. Sengeye umuntu wese, uwo nzi n'uwo ntazi, sharositayasire rabini wita eneforedrere, kuko waravuze ngo dutakire ayasire drome abantu waremye, kuko waravuze ngo twingingire abantu bananiwe, yewe urushye, yewe uremerewe, ngwino usange Yesu arakuruhura, ngwino umwizere, mwizere cyane, mwizere ni ukuri, ntabwo akoze isoni, ni rutabeshya, akunda imitima iboneye, akunda imitima ica bugufi, akunda umutima uzinukwa icyaha. Ngwino wizana ibyo byaha byawe, arakubabarira, zana ibyo byaha byawe, arakuruhura muri iyi minsi 30, zana ibyo byaha byawe, Yesu akugirire neza, nawe uhawemo promotion kuko ijuru rigutekerejeho. Resitaya seredrome ranse girive menishesi enestansoma hayidrere sanseriyozoma. Yewe yewe umaranye intimba, ikibazo kibijyanye n'ibyangombwa runaka, ngwino usange Yesu mu mutima wawe, ni ukuri, ni ukuri, iyi saha igeze arabikora bikemera, iyo bitabaye isaha ntabwo iba iragera, iyo bitabaye ntabwo aba ari igihe cyawe, ariko titiriza niwizere kuko akwiriye kukwereka ikimenyetso cy'ibyiza. Ba bandi bagukobye, ba bandi bakunenye, ba bandi bakuzirikiye hahandi, bagiye kumwara, bagiye gukorwa n'isoni. Wikangwa n'ibihe, wikangwa n'ibigeragezo, sanga Yesu. Shedera borisitayase vrode winisita. Mugabo urushye, ngwino usange Yesu. Mukobwa urushye, ngwino usange Yesu. Musore urushye, ngwino usange Yesu. Mubyeyi we, mubyeyi we, ayo marira yawe, ako gahinda kawe, akwereka ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abakwanga bose bamware, bakorwe n'isoni. Humura, nawe uzatabarwa, n'abatabawe ntibakurusha gusenga. Umugambi w'Imana, bamaso kandi witonde kandi wizere. Abo bakuroga, yewe humura. Ngwino usange Yesu, arakuruhura. Cya gihe utapfuye ntabwo ari imbaraga zawe, cya gihe utapfuye ntabwo ari ubushobozi bwawe, cya gihe utapfuye ntabwo ari ubwenge bwawe. Uyu munsi ndagutangarije ngo akwereke ikimenyetso cy'ibyiza, akore muri iyo nda yawe, akore muri iyo nda yawe, akore muri iyo nda yawe, nakore muri iyo nda yawe, aho muri matrice nakoremo, ahagarike iyo sosiko iri kududubiza, nakore ku bwonko bw'abana bawe. Yesu akore ku bwonko bw'umutware wawe, Yesu akore ku bwonko bw'umugore wawe. Yesu sheredro minisita agarura ibitekerezo bizima. Uko kera mwahuzaga mwongere muhuze. Gira kwizera, gira ibyiringiro, ambara imbaraga, tinyuka, shira ubwoba, ijuru riratabara. Ni impamu, akweretse ikimenyetso cy'ibyiza. Gira guca bugufi mu mutima wa mubyeyi we, gira guca bugufi mu mutima wa musore we, gira guca bugufi mu mutima, iga kuvuga neza, urebe ikimenyetso cy'ibyiza, maze abakwanga bose bamware. Imana ishimwe, haleluya. Nugira ibyiringiro, nugira kwizera, ijuru riragutabaye, ijuru rirakurengeye. Ni ukuri akwereka ikimenyetso cy'ibyiza mu byo umazemo igihe, akwereka ikimenyetso cy'ibyiza muri ibyo byifuzo bine, muri ibyo byifuzo bine uteruye, akweretse ikimenyetso cy'ibyiza. Turiza umwami wawe, turiza Imana yawe. Yewe yewe, hari ibyo yakoze wari uzi ko atazabikora. Umuhigo wawe yerestansoma enesodrere, mbese ko wibagiwe vuba yedostaye newisa jetro.